Byanga byakunda yambwiye ko turi buhurire hano hafi. Urumva yuko rero tugomba byanga byakunda kumureba, yambwiye ko turi bubonanire aha hafi. Ibibazo byose bizaba biza binjyaho, ntabwo ibishoboka rwose. Komeze bize bize bize. Mana, ni ngomba gusenga rwose, ibi ntabyo. Mu gihe gito yaraba atugezeho, kuko mu kanya mbwiye yuko yari asigaje igihe gito ngo duhurire ahangaha, kandi n'ahangaha twavuganye. Uri kubyumva? Ubwo ngubwo nyine ebana uba uri stand by. Ubwo nizere yuko mwumvikanye neza ko uyu munsi atuzanira imari ishyushye. Oya, arayizana imari mbi. Uramwizeye? Yes, imari agiye kuyizana. Reka tumutegereze n'igihe gito, kuko nawe yambwiraga yuko agiye kuza. Nta n'iminota mike rwose twagasanze undi yahageze. Reka tumutegereze ho gatoya. Salamu Gisa. Tumeze bite Gisa? Ni sawa. Tumeze bite? Ni sawa musa. None se ko wadutindije? Reba nk'ubu ngubu hashize iminota 20 kandi twari twumvikanye ko tugomba guhurira aha ngaha zuzuye. Nawe rero urabibona, urabona ibi bari byanje. Siko numva uhumagira, byakugendekeye gute mu nzira? Nje nihuta ngo nabicira gahunda umusa. Ariko muta, urabona ibintu bitagomba guhinduka. Ubuzima twakora iki koko madamu? Tugomba kujya kuri wa mupfumu y'Urweru. Sawa, n'ubundi nta gahunda yo dufite yo gutinda ahangaha, n'ubundi mwari musanzwe muzi uko mubigenza. Ariko nizere yuko ubushize waduhaye ibiro bikeya, nizere ko uyu munsi wabyujuje kandi ari tayari bwujuje ubuziranenge. Umusa none uhuko dore ubu ngubu zaramenetse boro, umva mvuye kuzivana za ntuza za Kenya biba bikaze cyane. Amasisi byashize, za masisi byashize, ntacyo bidutwaye byaguhenda byagiye. Nawe umenye yuko ugomba guhabwa amafaranga yawe uko uyakeneye. Nsanga wansondetse gahakirire, nzahita ngutatamura nk'aka gashaka. Uri kubyumva? Nzakwitatamurira. Banza urebe. Kano kantu kandi ababaza neza. Nanjye kangezeho neza rwose. Sawa, reba amafaranga yawe ko yuzuye, cyangwa wowe uyapima ku biro sha amaze kubimenyera. Mba mbizeye abasa. Ariko se aha nta kintu muhumbara hafi, nta bintu mwumva bikandagira hano ruguru. Urabizi sha. Sawa. Wabajinga barahavuye wa, barahavuye kabisa, niyo mahirwe bageze. Ariko kabisa kose aracyari hano hafi. Ibyo aribyo byose kabisa, kuko urabona ko ari nabwo bari bakihava kabisa. None ibi ngibi byo ni ibicana afite mwana. None bigeramo nibanye. Iyi ni kokayine. None bigeramo n'urubyiruko rwacu. Ndakurahiye ruzarambika rwororeke kabisa. Reka dushyiremo imbaraga. Ibintu tushobora ariko tuzamuka twiba turayafata. Imana y'u Rwanda rwasamariza twataramye tureba televiziyo harimo filime ikubita tukajya kuraguza kuko mada nta n'isoni biguteye. Nabura kugira isoni z'uko nabyara nawe ngisoni. Tugomba gutegereza gushaka kw'Imana. Uru rugo nta rugo kujya mu bintu byo gupfumagura by'abapfumu. None se kubona twabuze urubyaro. Aya genda sha. Umuntu aba yifitiye ibibazo bye ukaturahana ibibazo. Ahaha, reka nigendereza. Genda nyine. Umuntu aba yifitiye ibyo bibazo mukaza namwe muzana ibintu nk'ibyo ngibyo. Ki? Imyenda nayo kuyimesa ni ikibazo. Mbere yajya ashaka umukozi ko bakaza akamesa iyi myenda. Rero njye maze no kubirambirwa. Kabisa ibintu. Yewe mbega umukobwa mwiza aremwe n'Imana. Shaka umukobwa aremwe n'Imana abandi baremwe na Petero. Gusa wundi wa mujama yambwiye ngo yitwa Rosette ra. Rosette we amakuru sha. Meza nzi. Iyo uri kuvugisha sinzi. Shaka wewe ndi kuvugisha ko nta wundi ndi kubona uri imbere yanjye ngo niwe ndi kubwira. Ariko si kuko Mana yanjye nzira iki? Kubona abo twashakiye rimwe babyara njye ntarabona nivamo koko. Naho Imana gusa. Chance! Ese ko ubutamuka utavuga ugenda gutyo wowe nta no kwibwira n'abaturanyi ngo unadutere pisi wowe. Ntabwo nari nzi ko ari njye urimo uravugisha. Gusa wari uzi ko nikubwira nde kandi ari wowe wenyine ndi kurebamo hano. Sinzi impamvu ari njye ubwo rero uhisemo kuko nzi ko hano hanze hari abakobwa babiri birirwa bagupfa ngo baragukunda. Aha, ubwo se wowe baba bari gupfa iki koko? Ko muri bo bose njye nta n'umwe nkunda numva nikundeye wowe gusa ubwo baba bapfa iki koko? Chance! Chance! Ariko ubundi wowe witabisha amaguru nta muntu ufite? Ariko reba ukuntu usa wowe. Urabona hano hasa gute? Arende koza ibyo. Itwategura vuba vuba. Ngo ni kazi hano vuba. Ngiye kugutuma ku isoko. Urabyumva neza? Ugende uhahe igitoki, ibirayi, uri kumva? Imiteja, inyanya, karoti n'umuceri. Fata amafaranga. None se inyanya zangaye, imiteja yangaye, umuceri ibiro bingaye, ibitoki ibiro bingaye, ibirayi ibiro bingaye? Ari njye nawe uhaha muri uru rugo ninde muko? Hakuzi ko wigize inuza. Ari njye nawe ninde umenya ibyo uteka? Wari wambanagiye mu gikoni nawe? Nta kibazo ndagenda muri biduhaza. Kandi ikindi nkwe gasopo. Iminota itanu ubu ngezeho. Urabyumva neza? Cishwa hano ugende. Dore na karakingirwa mu kuzigusa. Urabona uko gacana ukikaraga. Ariko se kuko Mana wazamaye akana kanjye kuko ngo ego Mana we byari byiza ariko nyine gusa ngeze ikibazo. Icyo kibazo se Rose urukumva bikugoye ku buryo utabyumva? Sha ntabwo bimbangamiye ariko nyine nuko inshuti zanjye z'abakobwa nabonye zabibona nabi babonye turi kumwe. Abo bose rero urimo uravuga nta n'umwe nkundana nawe. Kandi niyo banagusiga ngenda hari ntabwo woza ayo marira. Kuko umukobwa mwiza nkawe ntaho nabura kumuhoza amarira pe. Ahubwo ndagukunda wese wowe kubura nta kintu wambwira. Uyu ntabwo ari wo mwanya wo kugira ngo musubize, nzaba musubiza ubutaha ubwo reka mucike. Sawa basi ubwo ndategereje. Mana we mbega umukobwa mwiza. Shari umukobwa kabisa yaremwe mu jisho y'Imana. Uyu nguyu yaremwe n'Imana kabisa abandi bose barabeshya. Abandi bose njye mbona bararemwe na Petero. Ubwo nakundi nyine nzabona nguyeho reka mbe nimesira negereze mera z'ubwo ngubwo tu nzabona nguyeho tubisoze. Reka mbabwize ukuri murumva? Ushobora no kujya muri zino karitsiye ugasanga abana baho basabiriza kubireka nzikuremo. Have? Kuri biswi zanjye. Kuri biswi zanjye. Muze mbereka ahantu tuba twiyicariye. Urahanga. Ubundi wicara nk'ababosi ugahita ugira gutya. Abahita kuri WhatsApp mwabikora. Aho wicara. Arenze ko ari kuri Instagram none ni WhatsApp. China biswi irandamiye mwabajama mwe. Nari mfite inzara yari iri gutema amara. Mfite inzara yari irimo kubaga amara ni biswi ni mwarangiza ngo nzashaka umugore. Kagoma amaguru. Icucura. Ahubwo njyewe ndabizi ibyawe ntabwo namenya ibyawe ni pafu pafu. Ariko ubundi jama reka nkubwire akabazo. Muri iyo minsi ndashaka gushaka umugore. Wowe urabyumva utera? Njye kuva nabaho n'ubwa mbere ngendanye n'injiji, injiji y'umugabo. Ubundi nanjye kubabeshyira ngo injiji y'umugabo. Iki ngiki wowe kuyashinshimye idekaraye ngo arashaka ngo arashaka umugore nyabubanza ariko ubyumve neza. Wowe harya ngo urashaka iki? Ntiyakubwiye ngo harakane ejo bundi ngo witsindikanye mu miyenzi y'abandi. Iwa fore. Nase ubwo mutekereza ko nasanze ari isugi? Wasanze ari igiki?